Mana koko. Mana we. Mana koko, ni ibintu biri wari ubizi koko? Wari uzi yuko uzampereza umugore warangiza ukamwisubiza? Ese koko buriya mwana w'umukobwa nzamubwira ngo mama we yagiye? Mana we. Can't take my remains 'cause you're already in my heart and veins. Is it love when you left me alone with my demons surrounding my home? Is it love? Iyi kanseri urwaye nyine abaganga batubwiye yuko tugomba kwizera yuko uzakira, sibyo? Urareba uriya murima wo mu kabande twarawugurishije, amafaranga arashira. Urareba na wa wundi wo ku musozi, nawo twarawugurishije, nayo arashira. Na ka kandi gatoya nako baduhaye 500,000. Ubu ngubu hasigaye amafaranga 20,000 gusa. Rero nari ndi kugira ngo tugurishe na iriya nzu nayo, turebe nibura ko twakuvuza. Wenda amafaranga yavamo, urabitewe ko ari menshi, ushobora no kuva aha ngaha ukajya kwivuriza no muri Kenya. Numva ngo muri Kenya ngo hari abaganga benshi barenze aba hano mu Rwanda, cyangwa se tukabaziriza ku maradiyo, tukareba niba muri Kigali haboneka umuganga wakuvura, kuko miliyoni 4 baduhereza kwa iriya nzu, ndi sure neza yuko ushobora gukira. Sam, iby'inzu byihoreye, ibintu byose se ko bimaze? Sam, ibyo byihorere. None se ko ibintu byose bimaze, umwana wanjye azasigara ku gasozi? Byihorere rwose, byihorere. N'ubundi numva ndi mu marembera. Ariko ibintu ni ibishakwa, ibintu ni ibishakwa. Biriya byose nabigezeho ndi kumwe nawe, twashakanye dukodesha. Bishatse kuvuga ko niba biriya twarabigezeho, ubu uramutse ubaye muzima twagira tukagera no ku bindi. Kamari yangarura. Ntabwo ari byo, byihorere. Warakoze, wangiriye neza, ntabwo wamfashe nabi mu burwayi bwanjye. Samu, ndagushima. Gusa umwana wanjye. Ariko reka kuvuga ibyo ngibyo. Nzamufate neza. Ariko reka kuvuga ibyo ngibyo, reka kuvuga ibyo ngibyo. Nese ntacyo uraba inzu mu kanya najya guhamagara ndebe ko batwishyura. Niyo baba batwishyuye makeya urakira. Ntukomeze kuvuga ibyo ngibyo, sibyo? Oya. Ibyo byihorere Samu, umwana wanjye atazasigara ku gasi. Uzamfatira umwana neza, umwana wanjye ntazigera ahangayika. Uzamufate neza, umubere nyina, umubere se. Inzu yihorere, umwana wanjye atazasigara ku gasi. Oya, tuza, ariko tuza, tuza, sibyo? Tuza, tuza, tuza. Reka. Reka nzane amazi unyweho, reka nzane amazi unyweho, sibyo? Nyura amazi nsome. Reka nguzane tuzi usome. Uhagaze umeze neza. So ubundi ndi hakaba ndi kwa, reka nguzane tuzi unyweho. Nzana utuzi nsome. Yewe. Navurisha se mama, nzasiga aya. Ntabwo nabyemera ko umugore wanjye acika rwose. Umva, nubwo adashaka yuko inzu nyigurisha, ntabwo natuma ncika. Twabigeranyeho, niba twarabigeranyeho, ntabwo, umva, ntabwo nabyemera. Aya, nandeke nigendere, ntabyo kugurisha. Ubwo kamara atanga ruzara amafaranga se nasize. Nta kundi ndajya ejo, nzamwiba inzoga, ntawe nzagenda ntamwishyuye. Ntabwo nabyemera ko ncika. Reka mpamagare Kaboroza, wenda hari icyo yamarira, anshakire abakiriya b'iyi nzu, cyangwa nawe niba ayafite ayigure. Yego Kaboro, nyine naturutse kare ndi kuguhamagara, asigaye ndakubura. Nahamagaraga igacamo ariko ntuyifate, sinzi uburyo byari byagenze. Ntabwo wari kumbona, nari nibereye kuri cya Madarina, ntabwo nari kwiteza telefone shaho ituma nagira inoza ngo mbashe kwikubitira ku gateja. Nari ndi ku gateja mwa. Nta kibazo, nta ribi. Rero nari ndi kukubwira ngo, uretse ahubwo ndanatokowe, nari ndi kukubwira ngo unshakire umukiriya wa ino nzu yanjye. Bamberezaga miliyoni zigera kuri 4, ariko nta kibazo, mboneye wa miliyoni 3 nta kibazo, ayandi wakirira wakitwarira tu, kuko umugore wanjye ameze nabi kandi ngeneye yuko avurwa agakira. Haro. Ngo miliyoni 2? None se mwana, kuko nari nagurishije amatafari yanjye yo mu cyaro narabumbishije, ntabwo bampaye 100,000, ntabwo naguhamo nayaguha, ariko nanakuyemo 500 y'agacupa. Ni ukuri nayaguha, si ubizi se ayo bamberezaga? Nyine arenzeho wagira icyo ngeneye ni uko umugore wanjye akira gusa, nta bindi bintu ngeneye uretse yuko umugore wanjye akira. Sha mwana, reka nkubwire, umukiriya ntabwo yapfa kuboneka. Gusa ubu buryo umezemo sha, ufite intuza wagira ngo uzi uko umeze nk'uri kwandika basakuje mu isoko. Ngo ntabwo umukiriya yahita aboneka ubu ngubu? Ariko uzi uko wagira ngo ugiye kwikoreramo. Man, ngeragereza, urumva hatarimo amafaranga menshi. Ahantu bamberezaga miliyoni zigera kuri 4 cyangwa kuri 5, ntabwo wabona umukiriya ushobora kuguhereza ibasi 4, imwe ukayirya, ukambereza miliyoni 3 gusa? Kupa manze nitabe Madarina wanjye, ndakuvugisha mvuye kwikubitira ku gatesha. Kupa ubu kupye. Yego Madari, none se ko twageze mu Madari? Ngwino sa, ngwino ndebe muko, ngwino gikobwa cyane. Ibya Kaburoza biranze gusa, ndabigenza ute? Sinahamagara mama, nawe aba yikeneye, sinahamagara mabukwe, nawe aba ari aho ngaho, databukwe ni umusinzi, ubwo sinahamagara nde? Reka mbamagare muramu wanjye, ahari Peter ari icyo yamarira. Uza unyura kwa Kamere bakumere n'akandi ukanzanire mwa n'iyi kari gushira mu nka. Sawa sawa sawa. Yego Peter. Peter nagukomera rwose naba ngubeshe, umva nagukomera naba ngubeshe. Nyine nguzi ng'umukomisiyoneri narindi kugira ngo nawe umfashe, kandi umfashe atari ngewe ufashije gusa, ahubwo gusa ni ng'umuntu ufashije na mushiki wawe, kuko ameze nabi cyane, ameze nabi ku gipimo kirenze ni ukuri. Ngo wamfashe ute? Nyine muri ba bantu usanzwe nawe ushakira amazu, ndagira ngo urange ino nzu yanjye, nibura uzi yuko bambereza nka 5 miliyoni, basi ubanza 2 gusa, wenda yandi bayanyishura gake gake, ariko nibura mbona amafaranga yo kuba navuza umudamu wanjye. Ngo ntabwo byashoboka kweri? Ese ubwo koko mwawumariye iki koko mu by'ukuri? Koko mbese mushiki wawe ntabwo utewe ishema no kuba yakira? Kandi ubwo mushobora kwanga kumfasha mukazaza sawa ntaribi, nta kibazo ntaribi. Ubwo natinze no kumujyanira amazi. Ewe ari utuze natuzanye, atira nywaho. Samuel, mwana wanjye Samuel, ntazagire umugore uzana wo kunyicira umwana. Ariko reka kuvuga ibyo ngibyo, reka kuvuga ibyo ngibyo naho ugiye kujya. Uzaza n'umugore unkundira umwana, utankundira umwana ntazanzira mu rugo. Samuel, ndi mu marembera. Ariko ntacyo uri bube, nenda kugurisha inzu na marembera. Inzu yihorere. Akiranwa kutuza. Kumana koko nakosheje iki? Koko mana koko nakosheje iki? Mana koko mana kuko ibintu bintu wari ubizi koko, wari uzi yuko uzampereza umugore warangiza ukamwisubiza. Ese koko uriya mwana w'umukobwa nzamubwira ngo mama we yagiye? Mana we, mana we.